Abafana ba APR mu bicu, abafana ba APR bahagurukira icyarimwe mu amashyi. Yitwa Fitina Ombolenga, fata umupira n'akaguru k'imoso, cenga umuntu umwe, arasunika umupira, awigiza imbere, awushyira mu kaguru k'indyo ke, arafora, aritakuma, arekura ishoti rikomeye, umupira awutereka mu rucundura, ndani, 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 ndani! APR 1, Amagaju 0. Kabisa kabisa, Ombolenga Fitina, muzamu w'Amagaju, bisabye ko atsindwa igitego, yemerewe kuva mu izamu. Yari yanze kuvamo. Aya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 , akaba asimbuwe na Muneza Jacques. Muzamu w'Amagaju witwa Twagira Umukiza Clement asimbuwe na Muneza Jacques. Muneza Jacques. Bisabye ko Ombolenga amukura mu izamu. Amunagamo ibawo. Ariko iyo abadefanseri batsinze baba bishimye, cyane. kubera ko badaheruka igitego. Ntabwo baheruka igitego, noneho giserebura igihe bibananira, akayoberwa: ndiruka, ndahagarara, Ndakora iki? Nipfukame. Ntabwo aba asanga gukora celebration. Cyane. Naho Ombolenga biramunaniye pe. Bahise baza baramusuhuza, azayisuhuza umutoza. Avuga ati: "Wakoze kumbanza mu kibuga." Kubanza mu kibuga, yari agiye kumusimbuza pe. Byiringiro Jean Gilbert buriya kujyamo byagora. Cyane. Umuntu watsinze igitego si wamuguramo uvuga ko byagenze gute? Attention. Kabisa, attention, reka turebe. Pira garukira ku muzamu w'ikipe ya APR, Pierre hariya arawutanga vava cyane kwa Ariyo Suwane. Suwane uribuka ko yageze kwitsinda Nyamirambo, akajya gusereburera muri vestiaire. Yatsinze igitego. Ubwo rero nawe ko *562# ugakanda, ukiyandikisha mu bazajya bahabwa ibihembo byo gusaba fagitire za EBM. Saba fagitire za EBM, tubigire umuco wacu, dufashe igihugu cyacu kwiyubaka. Amafaranga dusora yinjira mu isanduku ya leta. *562#. Kabisa, attention, mpira kwa Sekiganda, acomeka pasi kwa Ruboneka, arayisubiza kwa Ombolenga ku ruhande rw'iburyo. Attention, reka turebe Nyakagezi niba abikora. Ombolenga kurahagana muri kona, attention, Nyakagezi awutereka hanze. Dusabe Jean Claude Nyakagezi awutereka hanze no kurengurwa n'ikipe ya APR. Barawurengura vuba cyane hariya kwande kwa Dawo. Attention, reka turebe, mpira kwa Denis Omedi. Omedi arakwicara, Omedi aracyashakisha haca, ariko wamutwara umupira. Attention, umupira kwa Daniel. Attention, reka turebe Uwizeyimana. Pete naza umupira. Ni muzima cyane. Arekuye ishoti rikomeye cyane mu kanya, umuzamu Pierre arikuramo. Umukinnyi mwiza wo hagati mu kibuga. Hagati Kabisa. mu kibuga arakontorora ya Uwizeyimana Daniel, acomeka pasi, arashakisha Yakini Mapori ku ruhande rw'iburyo, rw'ibumoso, ariko kona hariya. Kona y'ikipe y'Amagaju. Amagaju abakinnyi bayo rero bose ni bagufi, ni bagufi pe. Yaba uwo Nta Daniel, n'umwe ureshya na yaba Mapori. Sekiganda, nta ureshya n'umwe na Ombolenga, nta ureshya na Yunusu. Desire uriya mwataka wabo niwe ugerageza. Desire aragerageza, ariko nawe metero 1.72. Ntawatsindisha umutwe.